mafuta ya wafalume ya misito na mafuta ya gatanga za mukuvura indwara zifitanye isano na marozi ibihuherano ndetse n'ibitegano na mavuta kandi afite ubushobozi bwo kuvura indwara z'ibisazi ndetse n'indwara zose zifitanye isano na majitani cyangwa n'indi mikoshi inyatsi imikoshi itandukanye. Aya mavuta afite ubushobozi bwo kubivura. Aya mavuta kandi mu gihe wayisize nta muntu waguterereza ibintu ngo bigufate cyangwa ngo agutege amarozi ngo agufate. Aya mavuta kandi akuvura bya bintu byo gutererezwa ibintu ngo bibashe byaba byagufashe byose bikavaho ndetse uko abantu barara barotaguzwa cyangwa se bashikwa mu buryo butandukanye aya mavuta byose abikuraho yaba indwara z'amashitani yaba ibisazi yaba ibitegano yaba ibihuherano yaba imikoshi yindi nyatsi yaba ndetse n'ibindi byose bigendanye n'itererezwa ry'amarozi. Aya mavuta ya wafarume ya misito abikuraho byose. Aya mavuta aturuka muri Gabo afite ubushobozi bwo kuvura izo ndwara zose mubwiye zikavaho uyisize gusa cyangwa se uyashyize mu mazi ashyushye ukayatera mu nzu mu gihe waba ukeka ko urugo rwawe rwaba ruhumanyije cyangwa se nawe ukayashyira mu mazi ashyushye hanyuma ukoga y'amazi mu gihe akagukuraho imikoshi n'imiziro yindi yose yabikoriho. Ukeneye rero aya mavuta wareba nimero zanditseho hanyuma ukahamagara cyangwa ukandika kuri WhatsApp ukabasha gusobanukirwa byimbitse ubushobozi bw'aya mavuta yitwa mafuta ya wafarume ya misito.